Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radio. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Theopiste ukomeje kubafasha gusubira mu isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo iwanyu binyuze kuri radio. Abana, ubushize umwarimu yabahaye umukoro wo kubwira abo mubana isomo mwigiye mu nkuru mwasomye yitwa Akanyamasyo n'Igifukera, ndetse abasaba no gushushanya ubwoko bw'inyamaswa zavuzwe mu nkuru. Mwaba mwarawukoze abana? Nizere ko mwese mwawukoze, kandi habaye hari abatarawukoze, ubutaha mwazajya mugerageza gukora umukoro mwahawe. None se, ninde watubwira iki inkuru Akanyamasyo n'Igifukera yamwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twigiye mu nkuru Akanyamasyo n'Igifukera. Murakoze cyane. Rimwe mu isomo twize mu nkuru Akanyamasyo n'Igifukera nuko mugomba kwirinda gukoresha ibiyobyabwenge kandi ko mugomba kunyurwa n'uko muteye. Mbere yuko dutangira, reba ko ufite ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Nawe ufite igitabo, ugomba kuba ugifite hafi yawe. Uwo bifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radiyo, dukomeze twige. Wowe utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka. Sibyo? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, ibihekane tugiye kwigisha abana muri iri somo biboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa kabiri. Niba umwana ataragitahanye imuhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rw'167 n'urupapuro rw'170 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Go easy, baby, you cool.
Abanyeshuri muteze amatwi radio. Nizere ko mwese mwamaze kubona amakayi cyangwa impapuro, amakaramu ndetse n'ibitabo. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi turiga ibihekane hwa na skwa. Turakora kandi imyitozo yo kuvuga no kwandika ibihekane hwa na skwa hamwe n'amagambo arimo ibihekane hwa na skwa. Reka dutangire ku gihekane hwa. Igihekane hwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri. Ngaho zibwira umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe muri kumwe, uzivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabimenye. Igihekane hwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ha na wa. Ingombajwi ha na wa nizo zitanga igihekane hwa. Igihekane ni hwa. Musubiremo hwa. Twongere hwa. Nanone hwa. Murakoze cyane abanyeshuri. Ubu noneho tugiye kuririmba ka karirimbo kadufasha kwibuka igihekane twize. Ubanza mutege amatwi mwumve uko nkabaririmbira. Nzikuvuga neza ijwi hwa. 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 Twese tuvuge neza ijwi hwa. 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 Nawe vuga neza ijwi hwa. Ngaho noneho namwe mumfashe tugasubiremo. Muriteguye? Ngaho tukaririmbire hamwe. Nzikuvuga neza ijwi hwa. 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 Twese tuvuge neza ijwi hwa. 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 Nawe vuga neza ijwi hwa. Abana muteze amatwi radio, murakoze cyane. Aka karirimbo muraza gukomeza gukaririmba nyuma y'isomo. Ubu noneho ngiye kuvuga amagambo atandukanye arimo igihekane hwa. Muratega amatwi uko nyavuga, hanyuma murasubiramo. Ijambo rya mbere ni ibihuhwe. Subiremo ibihuhwe. Musubiremo mwenyine. Ijambo rya kabiri ririmo igihekane hwa ni ihwa. Fatanye dusubiremo ihwa. Murisubiremo mwenyine. Byiza cyane abana. Noneho mwe mutahuye gushaka amagambo arimo igihekane hwa, sibyo? Urashaka amagambo atatu arimo igihekane hwa. Uyabwira umuntu mwegeranye cyangwa uyavuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Ayo magambo ashobora kuba ari amazina y'abantu cyangwa se y'ibintu mubona hafi yanyu. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane hwa ni impuhwe, amahwemo, ibihwagari n'ayandi. Igihekane cya kabiri twiga uyu munsi ni nswa. Igihekane nswa cyaba kigizwe n'izihe ngombajwi? Ngaho zibwira umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe, zivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabimenye. Igihekane nswa kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo na sa na wa. Ingombajwi na sa na wa nizo zitanga igihekane nswa. Igihekane ni nswa. Dusubiremo nswa. Musubiremo mwenyine. Murakoze cyane abanyeshuri beza. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri.
Ubu noneho tugiye kuririmba ka karirimbo kadufashe kwibuka igihe kane twize. Mutege amatwi mwumve uko nkaririmba. Zikuvuga neza ijwi nswa, nswa, nswa. Twese tuvuge neza ijwi nswa, nswa, nswa. Nawe vuga neza ijwi nswa. Ngaho namwe nimumfashe tugasubiremo. Muriteguye? Ngaho turirimbire hamwe. Zikuvuga neza ijwi nswa, nswa, nswa. Twese tuvuge neza ijwi nswa, nswa, nswa. Nawe vuga neza ijwi nswa. Abana muteze amatwi radio, murakoze cyane. Aka karirimbo muraza gukomeza gukaririmba nyuma y'isomo. Ubu noneho ngiye kuvuga amagambo atandukanye arimo igihekane nswa. Muratega amatwi uko mvuga ijambo hanyuma murisubiremo. Ijambo rya mbere ni inswa. Dusubiremo inswa. Musubiremo mwenyine. Ijambo rya kabiri ririmo igihekane nswa ni konswa. Dufatanye gusubiramo konswa. Subiremo mwenyine. Byiza cyane. Abanyeshuri, noneho mwe mutahe gushaka amagambo arimo igihekane nswa, sibyo? Murashaka amagambo atatu arimo igihekane nswa, uyabwira umuntu mwegeranye cyangwa se uyavuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Ayo magambo ashobora kuba ari amazina y'ibintu mubona hafi yanyu, amazina y'abantu cyangwa ahantu, ndetse n'andi magambo. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane nswa ni kwibukanswa, kuronswa, yonswa, ndetse n'ayandi. Abana muteze amatwi radio, noneho tugiye gukora umwitozo wo kwandika igihekane hwa na nswa. Mbere yo kwandika, ndashaka ko buri wese ahitamo uburyo abikoramo. Ushobora gukoresha ikaramu n'urupapuro cyangwa agakayi kawe. Ndabaha akanya gato ko kwitegura ubundi dutangire. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri. Mume urubuga nsome. Murakoze. Noneho nimureke dutangire ku gihekane hwa. Ese mushobora kuvumbura inyuguti zigize gihekane hwa? Niba uzibuka ngaho zibwira umuntu mukuru muri kumwe. Ndakeka mwese mwazimenye. Igihekane hwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ha na wa. Musubiremo ha na wa. Mwibuke ko iyo twandika igihekane hwa dukoresha inyuguti zifatanye. Turabanza twandike ha, hanyuma yaho dushyireho wa. Ngaho nimugerageze kwandika icyo gihekane ku mpapuro zanyu cyangwa mu makayi yanyu. Niba hari umuntu muri kumwe aragufasha muri uyu mwitozo. Niba kandi ufite igitabo cy'umwaka wa kabiri, warebe ko igihekane hwa cyandikwa ku rupapuro rw'ijana na 67 kugira ngo umenye niba wacyanditse neza.
Murakoze. Noneho nimureke twandike igihekanenswa. Ese muribuka inyuguti zigize igihekanenswa? Niba uzibuka ngaho zibwira umuntu muri kumwe cyangwa zivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Ndakeka mwese mwazimenye. Igihekanenswa kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo na, sa, na wa. Musubiremo. Na, sa, na wa. Mwibuke ko mu kwandika igihekane twandika inyuguti zifatanye. Turabanza twandike na, dukurikizeho sa, hanyuma dushyireho wa, zose zegeranye. Ngaho nimugerageze kwandika icyo gihekane ku mpapuro cyangwa mu makayi yanyu. Niba hari umuntu mukuru muri kumwe aragufasha muri uyu mwitozo. Niba kandi ufite igitabo cy'umwaka wa kabiri, warabuka icyo gihekane cyandikwa ku rupapuro rw'ijana na 70 kugira ngo umenye niba wacyanditse neza. Abana muteze amatwi radio, murakoze cyane kwimenyereza kwandika ibihekane hwa na skwa. Niba mugikeneye gukomeza kwimenyereza, murakomeza nyuma y'isomo. Mureke dukomeze. Ubu noneho tugiye gukora umwitozo wo kwandika amagambo arimo ibihekane hwa na skwa. Ndasubiramo buri jambo inshuro eshatu nindangiza mbaha akanya mwandike. Murategereza mbanze nsubiremo. Noneho namwe mutangire kwandika. Muriteguye? Reka dutangire. Ijambo rya mbere ni ibihuhwe. Ndasubiramo ibihuhwe. Nanone ibihuhwe. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni ihwa. Ndasubiramo ihwa. Nanone ihwa. Ngaho nimuryandike. Ijambo rya gatatu ni inswa. Ndasubiramo inswa. Nanone inswa. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kane ni konswa. Ndasubiramo konswa. Nanone konswa. Ngaho nimwandike. Murakoze cyane. Ku bafite igitabo cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa kabiri, mwareba kuva ku rupapuro rw'ijana na 67 no ku rupapuro rw'ijana na 70 mugakomeza kwimenyereza. Umuntu mukuru wundi muri kumwe yagufasha kureba niba mwabikoze neza hanyuma akagukosora. Ndabashimiye cyane rero uburyo mwakoze uyu mwitozo. Muri abana beza cyane. Nimwihe amashyi. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kwigana namwe gusoma no kwandika ibihekane hwa na skwa. Namwe mwabyishimiye? Dutega amatwi umukoro. Ngaho rero mukomeze gushaka andi magambo arimo ibihekane hwa na skwa. Murashaka amagambo atatu arimo igihekane hwa n'andi atatu arimo igihekane nswa. Ayo magambo ashobora kuba ari amazina y'abantu cyangwa ibindi bintu bibakikije. Amagambo muza kubona muyandike, muze kuyereka ababyeyi banyu cyangwa abantu bose mubana. Murasabwa kandi no kwandika interuro irimo ibihekane hwa na skwa. Mushobora kwifashisha igitabo cyanyu kuva ku rupapuro rw'ijana na 67
ndetse no ku rupapuro rw'ijana na mirongo irindwi. Mugakomeza kwimenyereza gusoma no kwandika amagambo n'interuro birimo ibihekane hwa na swa. Ababyeyi namwe, turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mwakoze cyane kwigana natwe. Aho nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha utu turirimbo turyoheye amatwi mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Tuzasubira ubutaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo REB akadomo rwa, cyangwa kuri YouTube channel yitwa REB e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.